Dore ngo barakirimbura cya gisitati bari barashyize mu mujyi, barakirimbuye. Turore. Y'iyi si mu mujyi hagati, bose babireba muri rond-point kuri cya gisitati, abantu barareba, polisi zivayo. Yeah. Yeah. Katorori, itangazamakuru riba rivuyeyo, abapolisi bavayo. Ewana, White TV nayo ivayo. Iyo ni YouTube channel yitwa White TV, usanga amakuru y'ubwenge. Mwibuke no kujya kuyireba, mukore subscribe. Imbunda ikigabo kirazihengamisha, abanyamakuru ba White TV barabireba. Did you get that? Biriya bintu nabibonyera, imbunda barazihengamishije, bahita bakamera. Dore ikigabo, dore ifoto, kamera kirazibambura. Izo kamera za White TV muzizane hano, genda ni kamera kanitwikire, kanitwikire, ejo mutazanabyeditinga. लोगों को जिसकी जरूरत Uwo mwese mwajyaga mubona ngo ni ibyiringiro byanyu, आदत wa wundi mwishingikiririzagaho, ने मार दिया है। Kari yamurimbuye। Krrish को। Krish wanyu namwishe. Abantu barikanga. Abantu iyo babonye ikibazo nk'iki baba biringiye Krish, none Krish yapfuye, ahita aseka. मैंने Krrish को Krish namugize wa wundi upfira abantu। और अब बारी है Ubu ngubu या मैं agiye gukurikira Puriya Mahira gupfa. तुम्हें। Munzanire Puriya Mahira ako kanya. Abashinzwe umutekano, special force, aho polisi yananiwe bavayo. Bimeze bite? मेरे पास आने में जितना ज्यादा वक्त Uko atinda kungeraho Puriya Mahira, umugore wa Krish, को niko mwese ndibuze kubatoteza mbahemukira, sibyo? Abarebeshaho kamera, arabanza azamura imodoka atayikozeho, abantu babireba kuri televiziyo live kuri YouTube channel yitwa White TV. Mu modoka arabushwanyaguza, abugira uburere bwa kajugujugu bwa special force, abuturitse atabukozeho. Ibi ni ibiki Banyarwanda? Muzehe yaje hakuno, muzehe yaje hano, arabona izuba rigiye kurasa. Ni muzehe, muzehe yabonye izuba rigiye kurasa, abona indorerwamo ziri hano z'ibimene nyinshi, umwana we yapfuye. Muzehe yarebye hano, afata ya bike, ya bike yari yarakoze ngo ishobora kuba yakorana n'imbaraga z'izuba, ikaba yagarura ikinyabuzima cyasaga nk'aho cyarangiye. Atangira kuzirebesha hano, arebe bwa buvumbuzi bwe nimba bwazura umuhungu we. Ni imbaraga bavuga ati zituruka ku mirasire y'izuba, umuntu ashobora kuba yashyira ku murongo neza, zikaba zazura uwapfuye cyangwa se ikimera cyapfuye, yifashe imbaraga z'izuba. Izuba ryaraje ripima muri ya bike, rirangije riboneza mu rubavu rw'umwana wapfuye, Krish. Gusa ziriya mbaraga ngo hari igihe ziza ari nyinshi, ahubwo zikagushwanyaguza ugapfira rimwe, keretse ngo ufite filtre, kandi iyo filtre bisaba ifite ubwonko, ibashe kuba yabara, imenye ngo haragenda imbaraga zingana gute z'imirasire y'izuba, hasigara izihe, izidakenewe zakwica umuntu zigume aho, izazura umuntu zize. Imbaraga zabaye nyinshi zitangira gutwika Krish. Muzehe arabibona, imbaraga zimaze kuba nyinshi zatwika Krish agapfa. Gasani, zitangira gutwikana imyenda ye. Muzehe yarabibonye, akeneye filtre, kandi yaratubwiye ngo ni filtre ifite ubwonko, ati filtre ifite n'ubwonko niyo yonyine ishobora gutabara Krish, kugira ngo imirasire y'izuba, imbaraga zigera kuri Krish zibe ari imbaraga zibaze, ziri mu rugero, zitaza ari nyinshi zikamushwanyaguza nk'uko cya kimera twatangiye gishwanyagurika. Arabigenza ate? Zehe, ndakwinginze Imana. Muzehe yatangiye kwitabaza Imana. Katorore, muzehe aza imbere ya rwa rumuri, we aba filtre, mbega imbaraga zimunyuremo aba nk'akayunguruzo, we agena iziri bujye kuri Krish. Ariko ubwo ni ukuvuga ngo uko byamera kose we ziramwica. Imbaraga ziri mu rugero ziringaniye zatangiye guca umusaza zerekera muri Krish, za mbaraga zishobora kuba zamuzura, ariko sinzi, ni ubushakashatsi uyu musaza yari yarakoze. Krish, Krish wari wapfuye atangira kunyeganyega.